abanyarwanda abanyarwandakazi banyamahanga bumve ibyo tuvuga nabarambukije mbifuriza mbabwira ni dukomere cyane imigisha ya nyagasani ibagereho mwese itagabanyije kandi edukomeze dukomeze muri ibihe bidasanzwe muri aya matariki adasanzwe amatariki itariki uyu munsi itariki umwaka ushize twari turimo turira turizwa n'intwari yacu yatuvuyemo kora turi kiri mu marangamutima y'umubiri wacu ariko nyuma iyo yontwari yumutagatifu yatweretse ko ibyo turimo rwose ari ugukora ubusa ari ugukunda ubuzima ari ugutinya urupfu ko tukomeza tugomba kubivamo ni muri urwo rwego rero yakomeje kuduhatira kuduhatiriza tubwira ati mutinya ukuru rupfu ati urupfu urupfundikikibikiro tubindi dukomeza ko indirimbo ze indi ze turazumva mesaje yadushigiye turakunda turayumva ku buryo itariki itariki y'uyu munsi nyuma y'umwaka umwe nka ko abantu bari kurira ari bakeya bari kurizwa nuko yapfuye ntabwo numva ko ari benshi ryewe rwose ntabwo narize ntabwo narize kubera ko ntabwo nanezerewe kubera ko mvuga ntimana duhaye mutagatifu mu rwanda imana yadusigiye dusigiye umuntu uduhumuriza imana yaduhaye amahoro ndatuje ndatuje muri ngeyo ntabwo nzi ikintu kiri kumbaho muri ino minsi ndatuje cyane ndi ndikuruhuka ntabwo nzi ikintu cya ntabwo nzi impamvu ntabwo ndayimenya buriya imana izayinyereka mu bihe bizaza ndabyizeye ko imana izambwira iti iki ngiki cyatumaga utuza mwana wanjye ndihanganishe ariko umuryango we mbabwira nti mukomere ntabwo kizito yaba avuyemo arahari burya iyo umuntu wawe akuvuyemo iyo wishyizemo ko yagiye aba yagiye ariko iyo uvuze uti turi kumwe arahaguma eee arahaguma nibyo abantu bakira bitaga guterekera umuntu wawe ugahora umwibuka ugahura umutekera ugahora umugaburira mugahura amusangira mugahura muririmbana mugahora mwishimana ubutamureba ariko uravuga uti mama arahari ukavuga uti mama akomera turi kumwe ukaba umusabo ukakamusaba niba tugomba gusaba kizito ibyo ya dusaba kudusabira ntitugende gusaba mama wawe nibo waramubuze ntitugende gusaba papa wawe kuko ubu bose ni kimwe baragu ahantu bari ni hamwe nta bicaye bicayejabiro bicaye imbere y'imana bose baratureba mwihanganisha n'abakomeje kubura ababona bababuze kuva kera abanyarwanda igihe bapfiriye ni kirekire bababuze kuva muri za mirongo icyenda n'ababuze imbere yabo nabo ni abantu tuyavuga ati nta rupfu rwiza rubaho waba wicwe n'impanuka waba ubicwe na jenoside waba ubicwe n'indwara buri wese burya umuntu wabuze uwe ntabwo aba azagaruka kandi mwamushanzwe amufatanyije ubuzima ubuzima bwo buhagaze mwarimufatanyije niyo mpamvu rero buri wese tugomba kumwihanganisha uko yabuze uwe ntibwikizi yaharaniye twite haraniye ntabwo biharaniye ngo twibuke ngo abishwe na abishwe na jenoside gusa ngo twibuke abishwe n'intiramwe gusa twibuke abishwe na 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 ya yaba impanuka yaba urupfu rwose ni urupfu umuntu waba uzuwe ntabwo aba amubonye ntabwo aba azazuka ntabwo aba azazuka ntabwo aba uzakomeza kumubona ngo mukomeze muririmbe mukomeze musabane mukomeze mugendane mukomeze muganire biba birangiye biba birangiye igororoke tujya avuga ati inyuma y'urupfu inyuma y'ubuzima hari ubundi inyuma y'ubuzima y'ubuzima bwo mu isi hari ubundi buzima dukomerezeyo niyo mpamvu twakomeza ngo inzu ntabwo ikizi turakomeza buri wese akomeza ubuzima ni ubura umuntu ukomeza ubuzima bwo eee ukomeza nkenerwa ubuzima bw'inyuma y'isi inyuma y'imva hari ubuzima abemera abemera bibiri barabyemera abemera ruje barabyemera inyuma y'imva hari ubuzima iyi mvu ubona hari yakizito aryamye niba ari iri sororo ntabwo nzi ko hitwaho hirya mu biro wiruhukiye iriya ni imva nyine nibitaka ni bashyiraho amakaro ni iki ariko kizito nya kizito ari hehe ari mu ijoro ngewe muryango wawe bisa n'aho ubonye babishe ntabwo nzi amaherezo yabo ntabwo n'imvu yabo ntayo ntashobora kujyaho ngo nyishyureho iyo sima cyangwa ngo nyishyureho amakaro ariko nzi ko mbana nabo ubu buri munsi nzuko mbana nabo wenda hari igihe agafoto kabo nkashyirangaye imbere yanjye nkabareba nkavuga nkabuganiye bukomere cyane mu gitondo nkabasuhuza tugakomeza tukabana tugakomeza ee bwa buzima aho bwahagarariye nkabukomeza nkajya mbara imyaka bagezemo mukecuru mukuru wanjye ntikomere mukecuru kuko nzi ko ubu ngubu ahari imyaka ye yamaze gukura yakuze yamaze kuba umukecuru mama n'umusaza papa n'umu mama ni umukecuru papa ni umusaza bari aho barakomeye nta ntabwo nabataye kuko mbaretse ntibagiwe ngo nange naba nibagiwe kuko ni ubuzima ni ubuzima bwo mu isi ubwo rero icyimba cyari kinjyanye akanya kanya ntabwo ndi butinde ni ukubihanganiriza nyine bakomeza mbabwira ngo ntimukomere dutuze dutuze gukwirakwabwo ntabwo eee ntabwo kizito kudatoje kudatuzanze ko abantu benshi bamwemerantabwo ya kizito yabaye umutagatifu ari mu isi yari atuje yapfuye atuje yari yamerewe neza natwe rero tumukurikize tukabukurikiza ibyo yatubwiye gusa dukurikize nuko yari ameza akiri mu isi dutuze two gusahinda two kugira imijinya ni imajina ko kuva yavuka tigeze agira umujinya mu buzima bwe wenda ngo apfe yari umuntu wenda ashobora kurakaraka akagira icyo akora kitagize neza wenda ariko imiruta mikeya ariko yagira akicuza agasaba imbabazi akazitanga nibyo yari anani ni byo yasize yadutoje. ubwo rero ikindi kizanye ni kimwe ni ugutanga mesaje ku bantu bari mu mahanga abantu bari mu mahanga ndababwira nti ''damange'' ijya ivone adusigaye mesaje abantu bari mu mahanga nange ndimo nange niba undi aratubwira ati ''uzituramira agaceceka ntabwo azataha mu rwamubyaye'' azagushyanga ntabwo azakandagirika n'ane nibyo rwose niko bimeze niyo mpamvu nzamwe no kugira ngo mbahe mesaje nanjye ku giti cyange ntago ari yayidamange ndababwira ni twebwe aho turi mu mahanga tumerewe neza ntabwo tumeze neza wenda ku imibiri ku buryo bw'umubiri ku buryo wenda bwaroha ubwo turi turababaye turi impunzi uruhangayitse abandi bafite ubwoba bafite ubwoba abandi baravuga bati eee turishushanya nkange rwose si ngiye kujyaho ngo mbeshye abanyarwanda bajye bambabarira niba nibahamagara simbitabe bajye bamenya ko ndacyaporoteje umubiri wanjye eee ndacyari mu isi mfite n'abantu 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 n'ubantu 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 n'ubapfukamunwa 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 n'ubapf mu yandarike ntabwo imana yaduhaye imibiri yo kwandarika niyo mpamvu tugomba kwiyiporoteje ubwo rero mashanyarazi ntabwo ushaka kuba hano uko turi mu mahanga tumerewe neza turambara turarya turaryama ariko abanyarwanda tugomba kubohoza ni nayo damangira yavuze ati muri mesaje y'ukuntu byumvishe nange nkurikije ibyangira vuba ati muze mu rwanda muze muze amahanga amahanga ntabwo ari ayanyu muya reke mutabare abanyarwanda gutabara abanyarwanda rero yavuze nange numva ni uku two kwita cyane ku bazungu two kwita cyane ku bazungu nibyo ndabizi ko ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga nibyo ni amahanga tugomba kubana nabo tugomba kuvanamo tugasabana tugakundana tukishima bya kivandimwe tugirane amakimbirane niko ni ko imibonye y'amahanga bavuga tugahahirana tukishima abarundi bagahahirana abanyarwanda nta mipaka ntibihori ifunze niki byose ngiye niko ko ni mbyumva ariko abanyarwanda turi hanze dukurikije situwasiyo turimo abanyarwanda bari mu rwanda baradukeneye bakeneye ko tubaha amakuru bakeneye ko tubaba hafi kurusha uko duha amakuru abazungu kurusha uko duha amakuru abanyarwanda bari mu rwanda reka ntuganishe ku ngingo abanyarwanda bari mu rwanda fpr yabashonjesheje yabagize abacakara yabagize yabageze ingaruka muheto yabafashe arotaje mu gifaransa niyo mpamvu rero mvuga nti ntitwebwe tubabohore tubegera tubafasha kugira ngo bigobotore ingoyi ya efuperi kubafasha rero ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuza twebwe turi hanze twirirwa ku ma watsapu twohereza nk'amavidewo yaciyeho twohereza ibyabaye twohereza abakubiswe twohereza abashyikwe twohereza abageze gute twirirwa dufungura ama menshi cyane twirirwaho umunsi wose mu gihe abantu bari mu gihugu badafite na mubaye zo kumva ibyo tuvuga nibyari ushaka kuvuga abaturage bari mu rwanda ntabwo ntabwo bafite fpr bakenyesheje ku buryo ntabwo bafite amafaranga yo kujya kuri yutube ntabwo bayafite niba hari ufite utubu nange njyebaho nange nshingiraho ibiganiro ariko namaze gutekera ndavuga nti ariko ibintu turimo esikwi ntabwo turimo wenda kuba turimo kwibwira twebwe hagati yacu cyangwa tubwirana twebwe hagati yacu twebwe twagiye mu mazungu ya koronavirusi y'amazu ikomeje kutugendamo bakaduha amafaranga yo kugura amayinite ama youtube kwishyura interinete tukaba tubwirana hagati yacu twego tubarimo tubateza imbere mu kompanyi zabo z'amayinitineti youtube tubateza imbere mu gihe bene iwacu badashobora no kubibyo tuvuga ndabitekerejeho cyane ndareba ndavuga no ifoko ni ibintu bigeza ku banyarwanda kuko turi gukorera abazungu cyane turi guteza imbere ama amayutubi y'abazungu mu gihe bene iwacu batubige tuvuga ntabwo abanyarwanda fpr yaba akenesha cyane ku buryo adafite amafaranga yo kuva tuvuga nta abanyarwanda abanyarwanda babasha kujya kuri yutubi nabakire n'ubundi bayo muri fpr nibo badukurikira urugero nkarabyiboneye ko ejo eee ko ejo perezida wa guverinoma y'u rwanda ikorera mu buvugiro yahamagaye totore imara bakavugana neza nta kominikasiyo yari nziza kuri watsapu nta ntibyacitse ntibya nta kintu cyahindutse bumvikanaga neza twamuvaga neza kubera iki kubera ko tutari tutaremera wanivugiye ko yabahoje igihugu bakubaherezaga mu we afite inkweto zo kugira interinete itikupa uyu munsi mu gitondo n'ubushiti kiganiro n'ubushahiya perezida wa cumi n'abahimana ahamagara umuturage wo mu cyaro biracika biranga kumurikasiyo irananirana kubera iki ni umuturage nta mafaranga afite yo gushyiramo interinete ikomeye urwo ni urugero mbahayeho kugira ngo mutekereze mutekerezeho ni ahandi mubabare mutekereze nk'ahandi aba bari muri efuperi baradukurikira afite ukora ibintu bimeze turabwirana hagati yacu ko turi mu mahanga tukanabwira inkotanyi inkotanyi tugorana nazo ni kominikasiyo kwa niyo kominikasiyo iriho mu bimbaraga mu bitekereze ni uko bimeze ni uko bimeze iyo uhamagaye iyo uhamagaye egisitivu iyo uhamagaye ba bagore bo muri minisiteri barumvikana komunikasiyo ikagira neza ntibicike ariko wihamagara umuturage wa wundi dushaka kubahoza ntibumvikane noneho perezida thomas naahimana bikamusaba gukoresha andi mafaranga iyo akoreshe andi mafaranga rero biramuhenda cyane biramuhenda cyane amafaranga iyo y'ibimuhenzi bijya hehe bijya muri kompanyi y'abazungu nuko ukuntu bikoze niyo mpamvu ugannye abanyarwanda banyarwanakazi si ugupima ibyo dukora ndabikora nayishyira kuri yutubi ariko ikiganza nta wundi uyishyireho niyo mpamvu ni kukihutisha kugira ngo kitaza kuderanje abantu bakabananwa kucyumva we nakora ikindi bikaba byinshi eeee niyo mpamvu abwira ati dukunda tugana mu rwanda dufashe abantu abanyarwanda efuperi yashishonjesheje tubaze tubagaburire tubashakire mu wa edukomunikasiyo

nishobora kuzibaka ntishobora no gukupa muwaedokomunikasiyo kubera ko nawo yaba yikupiye ntabwo wabishobora niyo mpamvu mvuga nti dushaka ukora ishoboye rose nwaye dufite dushaka ubwe tuzigabane n'abaturage bacu tushaka kubuhuza sino no tuzakomeza nta hagati yacu twohereze nk'amavidewo twoheze nk'udukilipe ikiganza bituma se naimana yakoze bakatemo kabiri icyo mukankiko yakoze tucyohererezanya icyo Freeman yakoze tukiribwa kuri televiziyo y'amasaha abiri atatu mu gihe abanyarwanda fpr irimo yicaye hasi dukurikirana fpr niyo utureba niyo ivugutire kajya kureba ibyo mu kanyayiko yavuze kajya kureba ibyo ipadiri kugira ngo ibone uko aho ihera ijya kureba abaturage baturage bo hasi ijya kubashyiramo ko iyo ibageraho aho tujye tubyumvikanaho tujye tubyumva iyo ibageraho fizikoma ibageraho neza ifata imodoka ikajya ku mu karere niba mu kanyayiko bavuze bati niba terefoni umuntu nta tukaganira tumaze nawe nawe telefone umuntu wenda akajya akamubwira ati mwihuse tureturemara we ahita afite imodoka akajyayo akajya kubabwira ati uriya muntu ni umusazi ntimubikore ubwo dusaba ko uburyo dukora kominikasiyo nabo umuntu uri hanze ufite umuriro mu rwanda akora uko ashoboye kose amwongerera mu bayedo kominikasiyo urugamba ruzihuta urugamba ruzihuta nidushaka kuburyo dukomunike nabene wacu inkotago zibasha kujyayouztanztange mu byaro uztange mu miiumva aik zagena ntaw mpinze dukomeza rgamba buri wese uko ashoboye ariko dushire imbaraga mu gihugu dushe imbaraga kuri rwanda rucakaye ukinagajwe

byarwanya ibyamenyaniye amamodoka byicanye kimwe cyashimutsa ikindi ni uko ni ukwazungu batubona niyo sura tubaha kandi niyo twaba twabahaye kujya kubarengera turi mukankikurirwa sakuza ngo abange tugihayo byose ndabaze bari hano muri kino gihugu birigwa ba ngo yangu nguni ben laden ngo w'u rwanda rwose urumva rero kujya kubarengera ukajya kubaregera kuri mukankikurirwa nizo tugahurira ahantu ngo tujye kubarengera twe mbi baravuga bati abantu ni ibicucu

turi kumwe kumwe muri byose turi kumwe ku rugamba nizere ko umwe se muhari nizere ko mucanye ku maso no ku munwa no ku birenge no mu ntoki imibiri yacu tuyikoreshe imibiri yacu tuyikoreshe tuyicanikwa duhere ku birenge umuriro tuwucane mu mirenge uzamuke ugure umanuka ugere mu mutwe uzamuke ariko ntidushirire ubwonko umuriro ntugire mu bwonko ngo udushirire tuwushyiremo neza neza Mukomere cyane imana imanayi ba